Muraho neza nshuti zanjye, uyu munsi twagarutse n'ijambo ry'umunsi. Ijambo ry'uyu munsi ni mentir, bivuga kubeshya. Dire quelque chose qui n'est pas vrai, kuvuga ikintu kidahuye n'ukuri. Reka turebere hamwe urugero mu nteruro. Il a menti à son ami, yabeshya inshuti ye. Elle a menti à ses parents, yabeshya ababyeyi be. Je n'aime pas mentir, sinjya nkunda kubeshya. Reka noneho mbibutse urugero rw'interuro twari twakoresheje ubushize dukoresha inshinga avoué. Il avoué qu'il avait menti, yemeye ko yari yabeshye. Uru rugero twari twarwize kuri avoué. Hano reka twigire hamwe gutondagura inshinga mentir. Je mens bivuga ngo ndabeshya. Tu mens bivuga ngo urabeshya. Il ment bivuga ngo arabeshya. Nous mentons bivuga ngo turabeshya. Vous mentez bivuga ngo murabeshya. Il ment bivuga ngo barabeshya. Passé composé. Je menti narabeshya. Futur bivuga ngo je mentirai nzabeshya. Noneho hano reka dutanga urugero dutanga message. On ne doit jamais mentir. Il vaut mieux dire la vérité. Bivuga ngo ntugomba kubeshya, ni byiza kuvuga ukuri. Nizere ko twasobanukiwe neza n'ijambo mentir. Niba mwakunze iyi video, mukore like na share kandi ntimwibagirwe gukanda subscribe. Muraba mukoze.